abapasiteri batatu bagiye kuvuga ubutumwa bwiza ahantu, nuko baragenda nyine bavuga ubutumwa. Igihe kigeze cyo kuruhuka, uwari ubakuriye arababwira ati, rero nimuze tujye kureba ko twakwitera akantu. Nuko muze tugende tujye kugura agatobe. Baragenda bageze mu tubari twose babura umutobe, babura na fanta, basanga gusa hari urwagwa primus n'ikigage. Nuko mugenzi wabo arababwira ati, reka dupfe kunywa kariya gapfundikiye, turagasengera mu izina rya Yesu imisemburo iravamo. Nuko bagufatiye primus baragotomeye, buri wese yihatubiri. Nuko bamaze gusohoka, uwarukanye bwa mbere abona isi iragenda izenguruka, avuga undi urahamagara bagenzi be ati, nimuze murebye ahanuwe igihe cyo gutaha kirageze. Bibiliya ivuga ko ku munsi wa nyuma imisozi izimukira, indi juru rigafunguka, isi ikazunguruka. None dore igihe cyageze, abejejwe nimuze tujye mu ijuru ryafungutse. Bagenzi be barakomakoma bati, nyamuneka ni ka kantu twanyoye. Ati, ese kuki kari kose mutakampaye ngo nigendere hakiri kare?